Uri ntabwo uyu munsi uri buncike. Ese ko ni ku kazi ngiye garaje? Ku kazi? Abindi. Ako kazi kawe ukora. Umva. Reka se ndeka ngusobanurire. Ako kazi kawe ndakubwiye turagakorana. Ako kushaka kuzanyicira. Wiki izo ndaya zawe uri kundutisha nta n'isoni. Ushaka kuzanyicira. Ibiraha byiza. Bakiriya beza twabazaniye ibiraha biryoshye. Ibiraha. Ibiraha turi gucuruza ibiraha ku mafaranga make cyane, wagura kimwe tukanakongeza ikindi. Mutugurire ibiraha. Ibiraha. Turi kugurisha ibiraha ku mafaranga make cyane, wagura tukanakongeza. Kadogo School. Turi gucuruza ibiraha. Voilà, ngiye nkunda ibiraha. Oya ngiye nabigura amafaranga yafite na. Nakongeza n'ibindi. Ahubwo se kimwe nangahe? Gurisha make cyane, gurisha make kandi kuri iki gihe dufite amafaranga abantu. Ndahise nshwanyuka. Uduceri twonyine ni turi kubwifite. Oya afite n'ayandi wana, afite n'ayandi. Kanze nkubwire, None se ndagura ikiraha cyangwa ndagura n'ibindi? Zose wabigura. Ni full package. Ati aya naba ayo ni akona ni nk'agasogongero amafaranga irahari. Kirigeze. Bambi kirigeze. Kirigeze. Yego. Siko byo bintu bikora. Munsi ndababa. Gucuruza ku giciro gito cyane, wabigura nkanakongeza. Ibiraha. Kutaneza abantu ariko. Wiki? Ni kutaneza abaturanyi. Ibiraha, hari ibiraha by'amoko yose, ibiraha bifite amatama manini, ibiraha bifite nyashinyashi. Nta byo kureba abakobwa. Oh no! There is God. Mboye bira, garuka. Nukuri niba ndi imbwa ndamaze. Undaza amajoro. Reba hano se. Undaza amajoro ngewe. Barutaneza abantu basi. Ndakubwira ibishaka byose. Abantu se nabaki? Ntuneza abantu. Ibyo ntabwo bindeba. Aho uri ujye hose turagendana. Niyo wataha saa 8 z'ijoro. Akira amafaranga. Amafaranga. Njyewe uri kunderesha amafaranga nta n'isoni. Ibiraha? Yego. Ndabibona. Ni gute se? Uvuka i Kigali koko. Karima kuca makeya. Sex ndayaguhaye nigira ikibazo. Ko se ubu Ako se biri ngombwa ra. Munangaruri. Oya kuba. Oya jana. Oh my God, amafaranga arimo ariyongera. Ibiraha by'amoko yose, ibiraha bifite amatama manini, ibiraha harimo n'iby'inshinzi. Ndakubwiye aho uri ujye hose. Wowe nitugera mu nzu ujye umbwira ibyo ushaka byose bikore ko mu muhanda hose. Aho ariho hose uri ugenda mu muhanda mfasha. Kubikumenyesha. Nta nubwo ndi kugusaba. Okay, sawa, ntacyo. Urashaka kunkoresha ikibazo? Ukarara undaza amajoro. Ushaka kunkoresha iki? Utaha isaha ushakiye, saa 3, saa 8, saa 9. Ese wandekuye? Ntabwo uri bubwire ibyo ngibyo, ntabwo uri bubimbwiye. Ubwo ndabafite none karitsiye ubu ni njye uyiyoboye. Abana banjye uyu munsi ntibari buburane. Mana nyagasani we, ubu ngubu ka kabari ko kwa Sipiriyani ubu ndayoboye. Madamu wanjye, abana bari bwige uyu munsi. Ayayayaya, mbaye umukire. Sister. Ibiraha byiza cyane. Si inote yanjye nayivunjisha? Oya, ntabwo wabuhombye, ntabwo wabuhombye. Amafaranga make. None se 2, 2, 2, 2 uvuye ukuremo ibiceri. Wagura ibiraha. Abana banjye. Ibiraha byiza. Sister, none se Sobanurira. Njye Ndashaka umuha ubusobanuro Uretse gato, bwumvikana. Usibye kundenganyiriza ubusa muri uno mudugudu wose, ba Karori birirwa bambwira ko ndi inyangamugayo, njye bafataho icyitegererezo. Ibyo ntabyo. Nari natabirenze saa 12. Icyo Saa 12 nazirenza. Saa 12? Kwa Urara ufunguza amasaha ya saa Abandi 8 barara kwa kuko Madi. utashye saa 12. Nangahe se, sister wanjye? Hindukira turebe kabisa, ni wowe. Yeyeyeyeyeyeyeye. Akuse abandi ko barara kwa Madivine barimo barafata kamwe. Mama. Ah, ubu nabyo bihaye ikibazo ubu. Iyo ndaya ni iya hehe uri kumbwira ubundi? Iyo ndaya ni iya hehe ngo? Arapima, Mama niwe nde? Mama di? Niwe upima. Mama Korodina, Korodete, Shantari, abo bose, izo ndaya zose ujya kuziraramo nta n'isoni? Sister, ndakiguze ibiciro byagaciye. Umukobwa mwiza nkawe ntabwo bibaho. Mana nyagasani we, Imana irarema. Kiryeho nyine. Ikibazo hano utakiriye. Chérie, nyirye se? Mana we. Okay, ngaho nsobanurire icyo ushaka kumbwira, kimbwire. Ari ibintu biri kumureba. Icyo ushaka kumbwira kimbwire, nutamuha ubusobanuro bugaragara, Wari wabona ni ndenga. njye nawe uyu munsi. Ariko yagumane, yagumane kabisa. Sawa, bye, turi kumwe. Okay, nsobanurira, sobanurira, sobanurira. Njye rwose reka mubwire ikintu kimwe cyonyine ngenzi. Ni njye mugabo wa mbere muri rino karitsiye batanga nk'ikitegererezo. Ibiraha byageze, harimo ibibyibushye, iby'inshinzi n'ibifite nyashi nyashi. Izo ndaya zawe zose ubundi, muri izo ndaya zawe zose hari indusha iyo ari yo yose? Hari indusha gutera neza cyangwa ntabwo uba wabibonye? Ibyo ndahari. Kwanza guma aho ngaho nze Ujye umenya ko- njye kuzana telefone yanjye n'urufunguzo rwanjye. Ah, ndakugarura amabuna yaraje. Ni njye wikozeho. Ibiraha, ibiraha, mfite ibiraha byiza, ndi gucuruza ku mafaranga make. Njye mwikururiye dore. Amafaranga make cyane. Abagabo birirwa banseka, cyakora nzaniyahura njye. Ibiraha, mfite ibiraha byiza, ndi gucuruza ku mafaranga make, ukagura nkanakongeza. Ndebera ibibazo bimwe biza bivamo haza ibindi. Ibi si ibibazo banditse. Ese Mana yanjye, isi Mana, isi n'ijuru, isi gatumwe. Ese Mfite ibiraha byiza cyane, naguha n'ibindi. Ushaka kunyicisha, ushaka kuneza uno mugore Urashaka iki? w'ishitani. Naguha n'ibindi. Ese wambwira. Kandi ibi ni ibibazo. Bantu batuye muri uno mudugudu wose murabe mundebera, mumbere abatangabuhamya, kiri ikigeragezo kinziye mu buzima bwanjye ndeka. Cyakora reka nkubwire akantu kamwe cyakora. Ndakigura ariko umvira aha ngaha utambambisha nyabuneka. Utambambisha nyabuneka. Ikiraha cyiza Oya, kiryoshye uretse nk'uko ayo ushaka nanjye umbwire nyaguhe, ariko utambambisha. Akira. Umvira aha. mbikira. Oya, umvira aha, Ese wakira bara umvira aha pe. Kirye wumve ukuntu Ibyo kukirya nta birimo. Nakuguriye, oya twavuye kukugurira nta byo Ni ukuri kukirya. kiraryoshye. Ndakigusubiza. Mbabarira ukakirya si uko n'ibintu byose nabi. Koraho rega nta kibazo, koraho. Koraho nta kibazo. Koraho nta kibazo. Wiki? Ariko mana yanjye uyu mugabo yabaye ati ase uyu mugabo nzamugire ne wari uri mu biki n'uyu mukobwa? Nshaka ko ukoraho ndi kukureba, ongera ukoreho. Ongera ukoreho, wari uri mu biki? Njye niguriraga ikiraha. Ikiraha. Ibintu byambawe. Baba we, ibintu ntabwo byashoboka, ntabwo byaba. Wowe igishega muzagutamya. Ntabwo byaba. Nyuma yo kunzanira inda noneho nzaniye n'umuzimu. Ariko uyu muzimu arasengeye tu. Twayajyanye sha, ibyo ngibyo bizaza gutanga.